mutwe no munsi uravuga ngo être attaché au Seigneur mu kinyarwanda kubana n'umwami akaramata kubana n'umwami akaramata uyu mwanya nibiki mwumatanya akaramata ubuzima bwawe mugabo wawe n'umugore wawe n'abana bawe n'amafaranga yawe ifamu yawe sibyo etre attaché au Seigneur komatana n'umwami akaramata ese mu nzu yayo bose bomatanye nayo akaramata babanye n'umwami akaramata iyo niza kubona banishimye nabwo Imana iduhamagarira ngo tuyikurikire sibyo muri buka Petero bamaze kuvuga ngo nawe uri kumwe n'umwami ijyaje bafataga umwami mayubise amen siyamuhakanye ariko mbere yo kumwihakana byagenze gute bamutwara yari kumwe nawe ngo yamukurikira kwa mbari sibyo amen none si yamahane byageze gute kumbere yafashe ya nkuta agacu gutwi k'umukozi mutabi mukuru niko tamurwaniye hari yabye byakomeye ariko kuko amukunda nibura yagumye amukurikira yabona bahindukiriyaga akajya mu nguni sibyo aho niyo rushije abandi bo barape barahambiriye bariruka nibura we yagendaga yabona babuke akihisha ariko yaramukurikiye kugeza no mu gipangu kwa Kayafa umutambyi mukuru ayibise ariko yamukurikiye kwa bakuri abantu benshi rero niko bimeze ntabwo Imana ishaka ko tuyikurikira kwa mbari yashaka ko twumotana akaramata nibyo tuzakubona rero amen akaramata iyo jambo muri fati s'attaché au Seigneur ariko tuza kumva uburemere bw'iyo jambo amen nitwumva icyo rivuga by'ukuri igihe ryakoreshwaga muri Bibiliya Imana ishimwe uyu munsi mufatiye icyemezo cyo kubana n'umwami akaramata amen ibindi ubane nabyo ariko umwami we ubane nawe akaramata tuza kumva icyo bivuga akaramata bana mu kinyarwanda muri Bibiliya mu gitekerezo cya Bibiliya amen indimi zacu ifite icyo zivuga ariko hari icyo Bibiliya ivuga kujya mu ikoresha nuko abatatanijwe n'akarengane katiwe n'ibya Stefano bagera Ifoyinike ni Kupuro no muri Antiyokiya ari nta wundi babwira ijambo keretse Abayuda bonyine ariko umwe wo muri bo bikupuro n'abikurene bageze muri Antiyokiya bavugana n'Abagiriki nabo babwira ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu ukuboko k'umwami kuba kumwe nabo abantu benshi barizera bahindukirira umwami iyo nkuru irumvikana igera mu matwi y'itoro rya Yerusalemu batuma Barinaba muri Antiyokiya asohoyeyo kandi abonye ubuntu bw'Imana aranezerwa abahugura bose ati mugume mu mwami Yesu mumaramaje mu mitima yanyu kuko Barinaba yari umunyangeso nziza wuzuye umwuka wera no kwizera abantu benshi bongererwa umwami Yesu bukeye avayo ajya itaruso gushaka Sawuli amubonye amujyana muri Antiyokiya bamarayo umwaka wose baterana n'abitorero bigisha abantu benshi kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batangiriye kwitwa aba Kristo amen ariko murongo na shaka ari 23 asuhuyeyo kandi abonye ubuntu bw'Imana aranezerwa abahugura bose ati mugume mu mwami Yesu mumaramaje mu mitima yanyu amen murabona bereza rester d'un cœur ferme et attaché au Seigneur attaché
abyumvise abonye ubuntu bw'Imana buri ku itoro rya Antio ya Antiokia bari bamaze kumva ubutumwa bwiza amen noneho intumwa zibyumvise zituma Barnaba ageyo yumvise ibiro bira Antiokia kuko Antiokia ni hanze ya Israel nabwari muri Israel uyu munsi Antiokia iri mu majyepfo ya Turkiya amen nawa mutingito wabaye mu minsi yashize ugasenya Turkiya gice kimwe n'uyu mugi wari urimo Antiokia noneho batuma Barnaba agezeyo arabibona abona ubuntu bw'Imana ko burakora hanyuma ahita anezerwa hanyuma arabahugura ngo restez d'un cœur ferme mushika mu mitima yanyu muri agakiza mumaze kwakira hanyuma aravuga ngo restez attaché au Seigneur attaché igihe mushaka kureba mubane n'umwami akaramata haleluya numva ko nitwa mbegi ibice bitandatu nabo iyo jambo rakoreshwa mumvise ntago wabwi gusango bakomere mu gakiza ahubwo bagire gute babe attaché ku mwami babane n'umwami akaramata amen hanyuma abakorinto ba mbere gatandatu ku murongo wa 17 ariko uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe amen celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit ariko weho ugume mu byo wize ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu amen Tosu Timoteo kabiri ibice bitatu 14 toi Paul arwa arahugura Timoteo demeure dans les choses que tu as apprises tujyane ne dikuho ugume mu byo wize et reconnue certaine ukabyizezwa sachant de qui tu les as apprises kuko uzi uwakwigishije amen amen Paul abwiye Timoteo agire gute agume ubye yize mu jambo rimwe abe attaché kubyo yize rivuga ngo na magambo y'Imana yize kuva ari umwana ibyo ukwizera ko ari muri nyirakuru ukakomeza muri nyina ngo nako kwakomeje muri ti Timoteo none Paul yaraza rero amuzanira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ibyo ni swe byera byose bya bisano rya kera yarigishijwe na nyina binyuze na nyirakuru kunyina noneho n'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ibyo byose byitwa byanditswe byera ngo abikomereho abe attaché amen attaché ku byanditswe byera adukomeze babonye ko ngo uri attaché ku mwami ahinduka umwuka umwe nawe toujours attaché akaramata ni nka biri batubwiye muri Matayo 15:5 kubyerekeye umugabo n'umugore ni yo jambo nyine rikoresha Matayo 19:5 ikababwira iti nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe amen amen bakabana akaramata ni yo jambo nyine rivuga attaché 19:5 niyo twavuze yateko rya y'Imana ivugwa mu itangiriro no kumugabo asiga se na nyina abaye n'umugore waka akaramata Timoteo nataba attaché natabana nibyo nshiberaka akaramata azisanga yarakurikiye imigani nibyo yatubwira kandi Paul yavuga ati Timoteo wa mbere 4:7 uvuga ngo abantu benshi rero kubera ko ibyanditswe byera batabana nabo akaramata bo bibereye mu migani agakiza ko mu migani ariko imigani itari y'Imana
n'iy'abakecuru ntukayemere, ahubwo witoze kubaha Imana. Amen. Amen. Ntimwumva se? Mugiye ngo n'imigani y'abakecuru. Mugifaza ngo repousse les contes profanes et absurdes. Ni ibintu biri absurde. Uva mu Nyarwanda yavuze ngo n'imigani y'abakecuru. Nawe bihuriye. Les contes profanes. N'ibigambo bitari byima, bitari amagambo y'Imana. Kandi bikaba bidafite absurde. Bidafite sabe cy'agaciro. Wabibise? Paul abwira Timoteo ngo repousse les contes profanes. Ibintu profane, ibintu bya gipagani ngo ni ibintu biri absurde. Yavuze des absurdités. Ni ibintu bidafite sens, bidafite meaning, bidafite agaciro, bidafite ibigambo gusa. Ok? Kuvuga ngo nitutabana n'igihe nitubyera akaramata, tuzomatana n'iki? Ni ibintu bidafite agaciro. Yavuze. Abakristo benshi baza kubibona kuko kudaha Imana umwanya ngo ibigishe ijambo ry'Imana. Amen. Ahubwo bafite agakiza, uhita wibaza ngo ese bumatanye n'iki? Niki bari kumwe n'ibiki? Ukwizera kwabo kugizwe n'ibiki? Iyo kubera ko ukwizera kuva kukumva ijambo rya Kristo. None se bo ijambo ko ataryumva, ko batari kuriramo, ko batari umwanya ngo Imana ibigishe, none se ariko zawo kafashe mu biki? Rero kugira ngo tuze kugera kure, amen, nashaka umve amagambo matwandikire amagambo turasoma mu Kinyarwanda, amagambo y'Ikigiriki niyo yakoreshejwe. Abantu bose muri Bibiliya uzabona ahanditse ngo attaché, être attaché au Seigneur, mufatanye n'umwami akaramata. Amen. Ni ijambo iri hano tukaza kubisobanura kugira ngo mubyumve, kubera ko Imana yakoresheje indimi zifite profondeur. Ikigiriki gifite amagambo menshi. Amen. Kugira ngo umuntu ntitiranye ibintu. Niyo mpamvu isano rishya ryanditswe mu Kigiriki, hanyuma isano rya kabiri ryanditswa mu Giheburayo, maze ni Kiaramea. Aramea ni ururimi rwavugwaga ibaburoni ibwami. Yesu yavugaga Ikiheburayo n'Ikira Kiaramea. Aba data, aba ntabwo ari Kiheburayo. Ni ijambo ry'Kiaramea. Bamaze imyaka 70, none indimi zirinjana. Wabibise? Ni nk'ubu mu Kinyarwanda harimo amagambo yandi, sibyo? Tarahari imbere indimi zirigana zivuriwa, sibyo? Nta rurimi ruguma ruri aho rugenda rufata n'amagambo y'ahandi, narwo bagafata ya amagambo yarwo bakoresha ahandi. Haleluya. Donc les langues évoluent, indimi zirigana zinjiranamo. Abaheburayo bamaze imyaka 70 hehe iba Babuloni, basanga ururimi rwitwa Ikiaramea rwo rurimi rwakoreshwaga n'ibwami, hanyuma Igiheburayo nayo ifata amagambo y'Ikiaramea. Bavuyeyo bageze rero iwabo, nayo magambo yamaze kwinjiramo. Niyo mpamvu Yesu yavuga Igiheburayo yasanze. Amen. Yavuze ngo aba data, aba bivuga data mu Kiaramea. Wabibise? Ntabwo ari ijambo ry'Igiheburayo Aburahamu yavugaga, kubera ko bagiye hariya Babuloni bahavana n'amagambo runaka. None se iyo muvuze ngo uri umunyamanyanga, ubaza se mu gihe cya bwa bugiye bavuga amanyanga? Amanyanga ni Igiswahili, ariko bimaze kwinjiramo mu Kinyarwanda. Ufashe Musinga kazi ati rero ati bariya abantu bari mu bwami bwawe n'abanyamanyanga, kuko amanyanga ni biki? Ntabwo azi amanyanga, kuko ni ijambo ryavuye hariya Tanzania, ni Igiswahili. Vamo nabo bagiye hariya n'Igiheburayo bagarukana n'andi amagambo, kandi aguma akoreshwa. Ariko birumvikana ko Igiheburayo nicyo kiganje n'amavocabulaire n'amagambo make agenda yinjiranamo. Amen. Ni Igifaransa uyu munsi kirimo amagambo menshi, icyongereza agenda yinjiramo. Amen. Ururimi rero nirushaho guma uko nago ruragenda ruevoliwa. Nashaka maze nsobanura ibi mbere yuko ubihindura amagambo. Haleluya. Anusi rero ubona aya magambo mwenye proskolao, uko nyine proskolao niyo jambo rikoreshwa hariya muri Bibiliya yawe mu isano rishya
pro proscolao bivuga iki s'attacher à être attaché à ngwa ngo gufata aka akaramata mukaba u umwe amen ngwa ngo byumve ubutunzi bwa magambo y'Imana yakoresheje proscolao proscolao igizwe n'amagambo abiri ariho pros vuga ngo ni près de avec ugenda usanga umuntu cyangwa ikintu kugira ngo ubane nacyo aka akaramata pros wabyumvise hanyuma akaba ariho na kalao kuvuga kole murana ya kole supaguru kole lie ufata ibintu biruka bi fatanya nibitandukanye rero aya magambo rero nituyahuza rero pros na kalao bitabiza niki kugenda ugana umwami mubane nka supa na supaguru Ese aho tumaze kuhagera koko. Voilà. Voilà. Amen. Wanyibise. Ahantu hose usoma muri Bibiliya hano hantu ngo atashe. Barunaba ahugura abakristo ba Antiokia. Ngo babe ferme. Bahagarare mu gakiza bahawe mu buntu bw'Imana kandi ngo babe atashe au Seigneur. Babane nu n'umwami ni ijambo yakoreshejwe proscolao vuga ngo none umwami rero amen haleluya nimba mwara musanze pros nimubane nawe kole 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 nakushije rwari mirwanyu mubane kole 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 mubane nka supagu ariko ukiye kubaza kumusa kumusanga none ngo apara kumusanga umusuzi ugende muhitemo ngomatana amen akwinjiremo ijana kujya nawe umwinjiremo mu buryo mwisi umwuka batabatandukanye imana ihabwe icyubahiro nakoga kisa gahaba haleluya amen pros kolao pros iri jambo bayikoresha mu kwerekana ko kintu kiko kirava ahantu kijya ijya handi ni muvuma amen haleluya ni muvuma ntabwo Yesu umwumva gusa bamubwiriza cyangwa ukamusoma ndaba kumusoma muri ibi hanyuma noneho akaguma hariya uko umwumva nawe ukagumaho bikwiye kurema muri wowe imbaraga zo kumusa zo kumusanga kandi apana kujya kumusuhuza apana kumupfukamira gusa ukamwinjiramo nawe akakwinjiramo mu buryo bakureba mwabaye kimwe abadayimoni bakubona ntibagutandukanye na Yesu haleluya abamarayika bakubona ntibagutandukanye na Yesu niyo Pawulo yavuze ngo ku bwa Yesu ngiye narapfuye ngo ubu nimba ndi mu mubiri sigiye nkiriho ngo ni Kristo muri njye Pawulo yageze kuri proscolao uyayigezeho Imana ihabwe icyubahiro aha niwe Imana ituhamagara natwe tugere iri nagwa ari dini ngo narabatijwe ngo nagira gute n'umurimo umwuka wera akora ibi nibyo Barnaba yahuguraga itoro rya Antiokia ngo koko iriya proscolao ikoreke muri bo Imana ishimwe nkuko ngo umugabo adasiga se na nyina abane n'umugore akaramata babane proscolao umugore azasiga aguma yicaye yaracutse nyina yamucukije sibyo kandi mu rugo iwahabo wayubise asabwe nimba ashaka kujya gushaka asabwe kuhava fizikuma akwiye guhaguruka akwiye gukora pros akwiye kugenda asanga nde umugore we hanyuma bagire gute babane kole kole supaguru nguki Imana yafatanije ntumva siko ari ibi et voilà babane kole kole ngo ibyo rero ngo nigo rugero rw'umukristo na Kristo
ubw'umugabo n'umugore ngo ni igishushanyo cya Kristo n'umukristo cyangwa nitororiye. Ok, amen, murabyumva? Nuvuga ngo ni ijambo proskolao, kubana, kugenda mbere. Harimo ibintu bibiri, harimo kugenda umusanga, umara kumusanga noneho akakwinjiramo, nawe ukamwinjiramo mu buryo udashobora gutandukanya wowe nawe muntu umwe. Icyo ni cyo Yesu Imana ishaka. Haleluya, amen. Ariko hari ikindi Bibiliya itubwira ngo iyi proskolao ikwiye no kuba ku byanditswe byera n'umukristo. Ndaza kubabwira, n'ibyanditswe byera bikwiye kwitwinjiramo, ukabyinjiramo, ukaba nabyo akarama. Nibyo Yesu avuga. Kubera iki? Umviriza ayo nanditse hano mu gihe nariho nda medita imbere y'Imana amagambo. Haleluya, n'ubundi bibagirwa wibuke gusa supaguru, sibyo? Ukwiye kuba n'umwami nka su na supaguru mu buryo nta mbaraga z'abadayimoni zikwiye kubatandukanya. Amen. Dusome kwanza Yohana ibice bitanu mirongo icyenda mirongo ine. Yohana ibice bitanu mirongo itatu n'icyenda mirongo ine. Murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo ari mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamya. Nyamara mwanze kuza aho ndi ngo muhabwe ubugingo. Amen. Murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo ari mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamya. Nyamara mwanze kuza aho ndi ngo muhabwe ubugingo. Amen. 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 Ibyanditswe byera na Kristo ngo murondora, murashakisha mu byanditswe byera. Amen. Ibibaha ubugingo ngo ariko ntabwo muza aho ndi kugira ngo muhabwe ubwo bugingo, kuko ibyo byanditswe byera biberekeza kuri ye. Amen. Ni jyewe bihamya. Vous sondez les écritures. Sonder, ça veut dire quoi? Nous gucukumbura. Ushakisha. Vous sondez les écritures parce que vous pensez avoir en elles la vie éternelle. Muri baza ko byanditswe byera niho hari ubugingo buhoraho. Ubiriza? Ngo ce sont elles qui rendent témoignage de moi. Ngo ibyanditswe byera byose ni jyewe bihamiriza. Et vous ne voulez pas venir moi vous savez pros ouva ngo ibyanditswe byera birakubwira ngo haguruka usanguriye. Ibyanditswe byera kuva mu itangiriro kugeza bya Yohana birakubwira ngo haguruka genda usanguriye. Uriya ndavuga Kristo ariwo muvuma niriya prose. Rero ngo vous ne venez pas à moi, ntago muza musanga pour avoir la vie, kugira ngo muhabwe ubugingo. Nuko iyo prose yari dore rero nanditse hano rero muri meditation yanjye. Ok, iyi ni meditation yanjye imbere y'Imana. Amen. Meditation ni mubyumva se, igihe ndi imbere y'Imana ntekereza ku byo umwuka avuga. Mbere navuze ni le malheur du monde est double, ibyago by'isi ni double, bafite double ibyago. Pourquoi? Ils ne connaissent ni les écritures ni Jésus. Ibyago by'isi biri double, ntibazi ibyanditswe byera ntibamenye Yesu. Bona ibyago by'isi, ibyago by'abakristo benshi byo ntabwo biri double, ariko ni kimwe. Niki umviriza? Et le malheur de beaucoup de chrétiens est qu'ils ne connaissent pas les écritures. Ibyago by'isi ni double, ntibazi ibyanditswe byera ntibazi na Yesu. None abakristo benshi rero mu matorero ibyago cyabo ni kimwe, ntibazi ibya yanditswe. Nuriya Yesu bamenye swati, baramubonye akiza indwara, baramubonye batabara, baramwizeye mu buryo umwe nk'ubundi, we baramwakiriye,
ariko ya ko batafite ibyanditswe byera ngo bisobanukirwe baguma rero bari mu bujiji mu bijyanye n'uwo mwami bakiri nibye nuvuga umugambi mwo ukaba warakiri umuntu agakomeza kuba umunyamahanga kuri wowe ukamwizera uko ushaka n'umwizera uko avugwa n'ibyanditswe byera icyo kibazo rero ibyago by'isi ni bingahe ni bibiri nibaza ibyanditswe byera ntibamenye na kiri na Kristo ibyago bya Kristo benshi ni bingahe kimwe nikihe nyazo zibene ibi ni byo mu gitondo rero na medita n'ibyo umuka yampaye uko Yesu yavuze ngo mucukumbura ibyanditswe byera ngo muzi ko muri byo harimo ubugingo buhoraho ariko ntago muza kurije ngo muhabwe ubwo bugingo kandi ibyanditswe byera byose bipointa jyewe ngo nguriya utanga ubugingo buhoraho ntago muza ngo musange cyo kibazo ni strategy y'abadayimoni ngo abakristo bagumane gusa ngo bafite Yesu ariko nibazigire bagira inyota n'ishaka bya tuwavuze ferveur d'esprit kanka mutima inzara n'inyota by'Imana kugira ngo bamenye barushize kumenya umwami neza barushize kumumenya ntabwo umenya rimwe ushaka kumumenya nkubabari ibyaha ko yari kubabari ariko ntabwo ari byo gusa ibimuranga carte de visite ya Yesu ni kilometrique ntabwo afite akabinezi ka amvirizi kamem ntabwo Yesu afite akabinezi kandi kangana ubusa nk'abantu kuko abantu bafite akawuyo ariko abantu bakabya afite okay ingenieur muri ibi arundi ahita avuga ngo ndi ingenieur ngo ndakura amashanyarazi ndi spesialiste mu kunga ingo zasenyutse akongeraho n'ibindi ariko nubwo yabyandika byose ntabwo azigera agira carte na carte de visite cyangwa business card iranga ibyo akora amen kilometrique oya iya Yesu Kristo ni kilometrique Imana ihabwa icyubahiro haleluya rero ushobora kuba wowe umuzi nk'ubabara ibyaha ariko ntabwo ari byo gusa hari n'ibindi akora Imana ihabwa icyubahiro haleluya ntabwo rero uzarushaho kumumenya utanyuze mu byanditswe byera cyo kibazo amen rero nidushobora kubana n'umwami akaramata nk'uko umutwe w'isomo ubivuga tutabanje kubana n'ibyanditswe byera akaramata nous devons nous attacher d'abord aux écritures saintes écritures amen et au seigneur amen pour ce cas-là ku byanditswe byera no kumwa no kumwa ntagushobora kubana n'umwami akaramata kandi utabana n'ibyanditswe byera akaramata ntago bishoboka ngo niwe abivuga ngo ibyanditswe byera ngo biramamiriza kutabimenya bituma mutamenya neza uwo ndiwe amen haleluya donc Jésus est indissociable avec les écritures ntabwo atandukanya Yesu n'ibyanditswe byera rero erega mbabwire uburyohe bw'agakiza amen kutarambirwa mu gakiza n'ahandi biva ni ukubana n'umwami akaramata n'ibyanditswe byera akaramata nta rindi banga amen haleluya navuze ni ono satash kasokuronkone ntabwo ushobora kubana karamata n'utazi mbere y'uko mwomata na karamata ukwiye kuba muziranye wowe wajya gufata ukabana karamata sumako ukabana n'umuntu nka supaguru kandi utamuzi ntibishoboka rero kutamenya ibyanditswe byera kutamenya neza umwami ntidushobora kubana nawe akaramata kubera ko umugore n'umugabo ngo umugabo azasiga se na nyina abaye n'umugore akaramata ariko amategeko avuga amen ibyo kubera yuko akwiye kuba kumenyana
bien sûr mu gihe cya kera mu mico imiryango niyo yari yaramenyanaga wabyumvise uyu munsi muri bonera amasomo yandi wabyumvise rero nuvuga ngo niriya kugenda mukabana akaramata ukwiye kumumenya yo kumenya ibyanditswe byera uko nta gushora kubana akaramata n'umuntu utazi kuza kwibona hariya ndije munyuma hariya duhanura gutyo amen etwe muri Petero arabivuga manishi Petero araduhugura hano amen wandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere atubwira ibintu bikwiye kuba muri twe bigwiriye ngo bimaze kuba bigwiriye amen haleluya ahita tubwira rero umurongo wa munani kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo amen amen nimuva nivuga abakristo benshi ni ingumba n'abanyabute nubwo bafite umwanya nashobora kuzana ngo yige ubwo nago mpamya ngo abantu bose ubari mu kazi cyangwa abantu bose babuze bus hari n'udafite icyo kibazo hari mu kazi afite transport ariko yashimiye kwibera imbere ya televiziyo wajyuse cyangwa yibera kuri internet uyu rero ngo ntazamenya umwami kandi kutamumenya ntiyabana n'abakara akaramata donc hari abantu bari ingumba kandi naba n'abanyabute bw'umunyu mwami kubirasaba effort birasaba kwitanga birasaba kumenya icyo ukeneye haleluya bwe muti amen ngo car si ces choses nanze kubiva ho murabizi kwizera mu kongereza ubwenge murabona amen biriya bintu bivuga hari car si ces choses sont en vous et ils sont avec abondance elles ne vous laisseront point oisifs ni stériles la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Nakushora kumumenya uri umunyabute mu by'umwuka. Ah yaje mu by'umwa Roma 12:1. Amen. Être fervent d'esprit. Nvuga ngo abanyabute bazamenya umwami. Ko nushora kumumenya utanyuze mu byadizwe bye byera. Kandi kutamumenya biza gupriva kubana nawe akaramata. Kandi utabana nawe akaramata uzagira ibibazo. Mureka mbibutse ikintu kimwe nuko washaka kwibera umukristo urawo gusa w'umunyabute nta wewe ufite umurava n'icyaka mu by'isi ariko wagira ku by'Imana nta buntu werekana icyaka n'ibiki byose reka mbabwire ça ne va pas durer longtemps iyo mikino ntabwo itinda urazi impamvu igi urupfu ruzakomanga wewe igi urupfu ruzakomanga wena nupfe briske mango pa accident upfe uvuge imana ikaguha periode runaka yo kurwara ha periode runaka yo kuba uri conscient uraho ariko uta uri muzira yo gupfa uvuge uri kwa muganga nibyo babonye ko ingware hari nta kuyivura uraho okay baragusura uraganira uribuka byose wabivise urupfu niruza umuntu atabanye n'umwami akaramata ntabana n'igenzi byera akaramata biramugora biramugora murumva rero ko iyi mikino rero arigizara yarangira bayumvise umuntu urupfu ruza hanyuma akarwakira serenellement ari serein sibyo akanura amaso ahubwo akava mu mubiri afite umucyo afite ibyishimo niki n'umuntu wabanye mu buzima bwe na Yesu akaramata rero ntabwo uzabyigira ku bitaro wamaze kugera mu bihe bikomeye uryamye bigutangira kubyubaka ubu kandi nta kundi kubyubaka ni ugutangira urugendo rwo kumumenya no kumenya ibyanditswe byera Manishim.
Nimubisimanura Petero oyemeze. Benshi rero iyo bageze ku mfiro ni ubona ko batigeze byukuri. Babana n'umwe makaramata. Mubaza ko urufuniki. Eh. Ego urufuni reality nabwo ari ku murambo hari. Uriya muntu ava mu mubiri. Abona icyo Bibiliya yita le messager de la mort. Hariho intumwa z'urupfu ziza kugufata. Eh, harawa mareka w'umwijima baza kugufata. Nimba utabanye n'umwe maka akaramata. Ku mwana w'Imana wabanye n'umwe akaramata mu buzima bwe. Akaba n'igenzura akaramata, abo mareka b'Imana niwo baza kumufata. Amen. Umunyabyaha n'umukristo wagiye arakira mu gakiza, abo mareka w'umwijima niwo baza kumufata. Iyi ni reality. Bibiliya yaramwita le message de la mort, intumwa z'urupfu. Amen. Rero mu buzima bwacu rero dutangire twihate tugire ishyaka n'umurava. Amen. Wo kumenya umwami, wo kumenya ibyanditswe byera bimuvuga, kugira ngo bitubashije kubana nawe akaramata, tubane nawe tumuzi mu rwego ashaka tumumenyaho. Amen. Iyo mwabyumvise dufate iminota itanu tegeze kuri iyo mbere yuko tugaruka ku mwanzuro. Birivuga ngo umugabo azasiga se na nyina abane n'umugore akaramata, bombi babe umubiri umwe. Niko mu mwuka tuvuga ngo umukristu azasiga satani n'isi, wayumvise, hanyuma abane n'umwami Yesu akaramata. Hari ibyo ukwiye gusiga. Ngo twumvise ko proche ni muvuma yo kugenda, ngo harabyo uvuyemo kugira ngo usange umwami.